hagakwiye kuzajya apfa umuntu impande ya buri munota kugira ngo umutima ukomere, umenye yuko ibyo bintu ari byo bigutegereje. Nicyo wowe wifuza? Njye ari cyo mbikwifurije, njye nk'umuntu ngumva baravuze ngo nka cyadumba cyapfuye. Mana serebo. Wanamuhaye n'amafaranga cyangwa n'amafaranga wamuhaye? Fevasa yakora ikiganiro ibyo gupromotinga indirimbo babyitayeho. Urakoze cyane. Niba harabaye ubucuruzi hari ahantu, ni nayo mpamvu umunyamakuru wese urimo urakora ikiganiro avuga kuri Vava amuvuga nabi cyangwa amuvuga neza, ntuze kumunenga. Nabari mu bucuruzi nk'uko Vava yabaga burimo nawe. Mpita ngaruka aho ngaho muhita mufunga full stop. Mujye mu ntera zona, mujye mu rezona. Yego. Nabonye mwavuze ngo Bosco nk'impaye ngo niwe mubi. Bosco nk'impaye ntabwo uri mwiza, suri na mubi imbere yanjye. Kubera ko mwese abantu bakagaragaza muri abagome. Uyu nguyu bakti big town ntago we bakti bakwihere ibiganiro ukimara kumva ko yamaze gupfa. Wese wamagaraje wayeze uyu nguyu nakubwiye ko nawe mbona afite mental ill, uramuzana umushandika imbere kamera utangira kumuvugisha amagambo y'amangambore. Irene umaze kubona yuko uri mu kiganiro cya conference uri kubona abansabe n'abandi bari kwikorera ibyanyu, kugira ngo ikiganiro cyawe kigire isoko urandikaho ngo aka kanya ngo dore mboga arapfuye. Umuntu aba mu buzima kugira ngo apfe nta kindi kintu gisobanura cyo. Uzi igisobanura cy'ubuzima? Ubaho kugira ngo uzapfe, nta kindi gisobanura gihari. Ibi bintu bigomba gusigira isomo ki? Isomo abitwa ko bashinyaguriye uwitwa ngo ni Vava bavuga yuko yamaze kwisiga amari pristesi ngo ku munwa bari gutumiza ngo akumane ngo zibumbe 50 ngo zo kurya inkoko n'iki nese bavugaga bitabaye. Hakazamo ngo kuba ngongo yashaka. Erega jya wisubiza nawe mana 10 nuka nyumbaza ibigambo by'ubugorye mana. Ibyo bintu bavugaga bitabaye. Barabeshyaga. Yes, reka nongere mbasuze nzimbifurize gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi. Mbabwira ngo mukomeze mugwe neza kandi Imana ikomeze ibahe icyo nakwita ngo namaronko cyangwa sikomeze ibahe umugisha mu byo mukora byose kugira ngo ejo namwe muzaba mumeze neza. Reka mbabwire ngo mukomeze musenge cyane kubera ko tuba turi mu bihe bitoroshye cyangwa se tuba turi mu bihe bisa nkaho bitoroheye buri muntu wese arimo busaba kugira ngo Imana ikomeze dukingi kiba cyangwa se Imana ikomeze turebe icyoroshye kugira ngo dukomeze itubeho tugire ubuzima bwiza. Reka nongeye suza abantu bari mu Rwanda aho twe dukorera, suza abantu bari hanze y'u Rwanda. Mbona kugira ngo suhuze abantu bari hanze y'u Rwanda cyangwa se muri diaspora, mbabwira ngo turakunda cyane kandi dukunda ibiganiro cyangwa se dukunda komante mukunda kutugezaho mutubwira yuko mukunda ibiganiro byacu. Nyiritwa Muhire Jason, njye mukomeje kujyamo na ibiganiro bitandukanye tubageze hano kuri Maisha Entertainment aho uyu munsi zimwe na producer Mike Mob. Ngenda cyari yakavukire Nyamirambo, producer Mike Mob cyangwa se Tamba wa Mfurawe. Ndiri mu cyashya zo trap wayibonye. Tamba. Twatambye nyine nabonye ari gutambira umusanzu. Ira niyo ndirimbo nziza no Tamba sha kavuki ako man. Muza. Okay ntari Tamba wa Mfurawe aho uri hose n'iki kintu. Tamba sha. Aka kanya turi mu Nyakabanda ahitwa kuri Urban Breeze. Yes. Aho bagufitiye serivisi zitandukanye zirimo nka sauna na steam ndetse hakazaho n'icyitwa ngo ni massage. Uyu munsi tugufitiye promotion aho ushobora gutanga ibihumbi 10 gusa ukaba wahabwa icyitwa ngo ni steam ndetse na sauna mu gihe cy'ukwezi kose n'andi mafaranga bakwatse arenga. Ikindi akarusho bafite nuko tubafitiye abakobwa beza rwose bagukoraho za stress ufite cyangwa se wa munabi cyangwa se wa munaniro ufite wirirwanye bitewe naho wire cyangwa se ibibazo wiriwemo ugataha byashize. Ushobora kubamaga kuri telefone ngendanwa yo 0794 26 96 86 uzakirwa neza, uzakirwa nk'umunyacyubahiro ukora ku buryo umwami cyangwa se umukiriya n'umwami. Mob meze neza.
Ese ko arimo guseka. Mane hari tumba no ndabona. Wana ushaka kunurumbura. Ngisiye ngarakuye ko ngiye mbere ko urujye gutunyire bavuga ngo urujye kuri umugogo uri muri shuro ya mugenzi we. Abanza gahera muri uri wenye, uri muri we. Yego. Mbere kujye kora abandi bantu kuno bameze. Njya kubwira amafuti y'abantu amwe na bamwe ndabanza nkahera kuri wowe turi kumwanga kora kora bizineza muhere Johnson. You are not innocent. Sejo. Yego. Muri no gushimira buri mu diaspora wese ubuka kavuga ati kavukira inyamirambo. Man, ibintu navuze birasohoye man. Sibyo. Muhire reka ntangira aka kantu. Ikiganiro ngiye gukora sinzi ukundi zo kukiransa kubera yuko ibintu ngiye kuvuga ahangaha. Yego. Ntago ndi buze kujya kuri kote y'umunyamakuru numwe. Ingewe nta n'ikintu uza kuvuga nyuma yaho uwo bita ngo dore imbogo vava uyu ngwe yamaze kwitambukira yigende yego urumva harimo ibintu bita ngendaje nkwereka ibintu muteri mu murabona hanga kandi bitewe nuko ngo bakoretse isura nziza ngo kuri nge nyifata nka menance reka mpere kuri we muhire okay reka mbere kunkugira reka manze mperanga abantu muzi ibi bintu mugende murebe ibigano nakoze byose cyangwa se amacano nagiye nkorera cyase iz Instagram ya kwanze Instagram yanjye ni Mike Mob official yego hari hijwe navuzira ijambo ndavuga ngo niba uzi kufita inshuti y'umunyamakuru uwo nguwo nta munyamakuru ufite utunze ingurube mu rugo rwawe cyangwa se ufite ingurube y'inshuti yawe nta nshuti ufite ufite nyine nabicanye n'abagoma babantu ntago nabikubwira ngiye nushaka kujye muzabimana avuga ngo nakoze iki nta munyamakuru ngiye sinigeze mpresize izina gusa ariko abanyamakuru nabagome ibintu njye nabivuze mbere ko gikubita ese namaze kubona yuko ibyo nakubwiye byasohoye wegeze umuhanuzi oya sindi umuhanuzi njye ndikavukire ko nakubwiye yaragukoraho abantu muri kureba ibigano mujye mureba neza njye ntago mvuga ibintu naraje nza mvuga ibintu urumva imiryango LGBT yanzanyemo nsanga ari mitangazamakuru nashaka kugira ngo ngendwane n'aba bantu ko ntambaraga mfite zo kujya mangane nabo impinduka ikivume mba mubi nkwereza urugero rwawe ngo ubita ngo urakinze imana bajya kuvuga ngo nyine ngo ni umuntu mwiza cyane abujya yagiye hanze ari na za Belgique urumva ari muri UK ni mu Bwongereza urumva bavuga ngo ndi mubi ngo ngaragaza abantu nabi ngo ngiye ngo ndatukana ngo nkora ibintu bibi ngo nyine ngo ndi mubi cyane ariko nkaye kubwira nkitse ku ijambo ngo umunyamakuru uyu ntago ari umuntu mwabana mu buzima busanzwe uyu nguyu ni wa muntu mubi kugezaho kamaro ubwiwe mushimira cyane byamurenze man avuga ijambo rikomeye cyane avuga ku muntu bita Jesse Kwiza aravuga ngo ni wa muntu ushoboka Jesse Kwiza kugira ngo abe yakora buri kintu cyose kibi kikubeho yunguke bo Jesse Kwiza wowe hombe sinjye mbivuze iyo nabo baremaze nyine aho ngaho ngo nabasinira muri game baragaruka barabivuga maniga none reka mugarukira aka kanya mwese muri kubona neza yuko ibintu bigenda byisubira amahanga umunyamakuru wa mbere uje nuje ari mushyashya aza yigana ya story ya wawo ndi wabanje bihere kuri bande aba ba Jaras na ba Philipita n'abandi bantu mukizuri bimeze kuri bari abantu bigije ibintu gusanga abantu nka baje okay reka sinshaka kujya njye mwize story mbona zize murazize ntaza kurya iminota yanjye reka dukore ikigana kiza giha giciye mu cyo kiza byatanye yego kigufi mwamaze kubona yuko umuntu bitavava ugeze umva hari ikintu bivugaho kwapi naracecetse ndanakwama njye ubwanjye narakubwiye ngo vava ntago mukunda mbere ya byose sindi kwishushanya ariko sinamwanga ku buryo yapfa ngo mubone ko ngo yajya gupfa namwanga gakora ko ari dikoye barateretse ahangaha akemera nawe akaza kuba munsi y'abantu kandi batamukunda ibaze yuko aka kanya izina vava ryamaze kwisanga mu mubare w'abapasiteri bahawe imbaraga nande n'abanyamakuru niba mvuga ibintu mbeshya mu ntera amabuye hera kuri beza kere n'abandi bose muri azazana amagambo muhi aba ntabwo abanyamakuru mwese mwe mwafasha abanyamakuru urumva nako mwafasha abapasiteri mukabiza amamikrofone mpaka bakigana gukoresha ama YouTube channel kugira ngo bajye babeshya abantu aba diaspora dukenyeye baradukanda twarahava induru ziravuga ariko iyo si mpamvu ijanga tuma njanga muhi abanyamakuru ngiye kongera mbitsimangire muri abagome muri abagome kuko namwe ubwanyu muraryana mutisize reka mbere kuri wowe si wowe mperaho naribe umunsi urumva ujya kureba fava sibyo cyamuseruka na fava
umunsi muherukana nge nawe amaso ku maso eh mukorana ikiganiro sibyo yego wamukoreshaga ikiganiro kwerako ari umukunzi cyane uko yarafite icyo guhakana nako cy'umuhereza oya ngiye muruka kumukoresha ikiganiro nuko nubundi muri iyo minsi yari yari afite indirimbo yitwa Dr. M nyine uri amusheriwe nubundi yego abwambira ko ashaka kuyipromotinga yego ubwo nange mubwira ko ntamufasha gupromotinga nubundi ngibisanzwe uramufasha nese yo kwamufashije wanamuhe n'amafaranga cyane amafaranga amuhaye eh fevasa yakora ikiganiro byo gupromotinga indirimbo babyitayeho urakoze cyane niyo harabaye ubucuruzi hari ahantu ni nayo mpamvu umunyamakuru wese urimo urakora ikiganiro avuga kuri Vava amuvuga nabi cyamuvuga neza ntuze kumunenga nabari mu bucuruzi nkuko Vava yabaga burimo nawe bitengaro kwa ngwa muto mufunga full stop mujye mu nerezona mujye mu rezona yego nabonye mwavuze ngo Bosco ngimpaye ngo niwe mubi Bosco ngimpaye ntago uri mwiza suri na mubi imbere yanjye kubera ko mwese ubu cyufata abantu bagufasha beza muri abagome oya ese kano kanyu ufashe Bosco n'ushaka kugira cyeke ndaje nkwereka ngo urugero rwa hafi reka nkubaze umuntu aravuga ngo je nkuzana na Mariko kiganiro ko na Vava urumva arimo aravuga ngo ntago yavuga ku munita Bruce Melody ngo ntago uza abahanzi yavugaga nese Vava se nabane yiseseraga nawe mu kiganiro mwamaje ibintu akabavuga ibyo ko byumva is opinion your opinion ese sibyo afite right yuko yokuvuga ibyo ashaka gezaho rero reka nkugeze umunsi wowe ujya kwa Vava aho bayoje kumushyingura ibigano wa prodinze suri umuntu wa prodinze ibigano bya mbere bya Vava suri oya wikwihakana ntago ndi mu ba mbere ntago ntago ndi no mu banyuma abanyamakuru mwese baraza kugucira n'urubanza mu muntu ari kumwe hari ahantu narababonye narababonye basimbiza zose bariho uyu ngo kuri 3D TV uri kuvuga ngo umugore amuturumbuye mutahanze urumva ngamutamuruza arirukanga urumva kamarade akavuga ngo niwe yavuze ngo yajyaga muhondagura ngo akangamucisha inzara urumva kamarade aba uwo nguwo sinshaka kumenya uruzina rwe urumva mwise abanyamakuru mana mujye mumenya ukuntu iziko namwe muriyangiza mukenzi muti namwe ntimwisiga muri ibaga mana ntago yagiye kora ngo bonari hari ahantu amagambo yamaze kurekora ku mutavava ntago yibuka amaze kwita imana oya ceceka ntago ngiye ruze kujya ngiye kuri koti y'umuntu umwe seramaze kumurekora umuriro ntago mwamaruka imodoka mukajya kureba hari avava ntago twara amaruka reka twibaze rero ko wagiye yo wagiye ugiye gutabara cyangwa ufite kamera none se gutabara na kamera ni ibintu bigize yego ndakubaza nyine bitandukanye wari ugiye gutabara na kamera none se niba ariko kanjye bangiye no kumenyesha amakuru erega ntago ndi kukurwanya none se ntago ndi kukurwanya n'undi avuga ibyo yakoze urumva ngiye nagiye gutabara ariko njyanye na kanese ne gusiga kamera ngisigire ndi jayi kutamujyanye se singusha do oya jayi kutamujyanye impamvu se nese ne tumushyira kuri kamera none se kankubaza si wo mu rugo kamera oya afite impamvu za tagi uri gupunguza amafaranga kugira ngo udatega amafaranga akabana menshi igihe ubyemera ariko se oya mfite impamvu kugubwiye sinca kubona na finance yawe twabuze amafaranga kugira kuri tele si finance yawe reka tugende oya twabuze amafaranga kujya kuri tele warayabuze mana kutanjyanye se kutanjyanye se ujya no ugiye gukora iki wowe ugiye gusesengura so urukuru ugiye kuvuga ngo wenda Vava musezereho umusezereho so umusezereho muraziranye tutaziranye ariko nago rewe kujya no kumusezera ndumva nta kibazo biro wigira se wowe ubuze amafaranga genda kujyana n'usho ubushobozi ngiye kavukira nta mafaranga amafite mana none se ahubwo uyu uvuga gutyo oya nese kuki uri kuvuga ibintu by'ukuri ase kuki imana ushaka kugira ngo umujyane none se reka wareba ndese nica kubura nawe eh kuko utageze urumva wagize igihombo nta gihombo kirimo none se niko ni wanamuse genda kubiza ukuri ko ngiye kuva Vava namona muri so business nyarwanda sinigeze nishimye hakorona ubigano nakoze bya mbere nakubwiye ko zera ridiko yabashyiraga mu kibuga kugira ngo umwana w'umuhanzi wese mu nyarwanda nakore muziki yo ntutera imbere ni mubi nyangire cyase murabinkundira whatever simbyitaye reka tuzamuka anga muhire komeza unyibase aba pasteli bose oya si waruri kumwe se ega na basirimu Jesus mwere kwendaza kubageraho ega ye yese kuke muri abantu beza kanwa cyane n'ukubera iki nuko ngiye ngiye kubita urusyo mpera nyine nkoma ningasire sinajya kuvuga abandi bahandi ntaraguhera ya niba rita bwo kuri birenga kujya udafata ba Romeo nguzane babo abo Romeo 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 nabanaza kubageraho ba Ben kugasaro ceceka ufate ba ase mane kanwereke rero kujya ujya kundatira ibyo binyamakuru by'umwanda uri kumbwira sibyo umwanda gutse kandi bagomba gukora ibintu bakora bizi ibintu bakora bizi uko ibintu byagenze abanyarwanda nimenye amakuru reka tubivuge reka njye mbikubwire ntago ngenze kuzana amagambo kandi nawe ushaka nawe kuzana ikintu cyanuza njye sinzi guca ku ruhande nawe ndaguheraho reka nkwere kuri wowe mwego ubwanyu mwarifashe mufata kamera muri rukanga muragenda mu gihara wowe se eh nkuri iki nese urye ko ari aho urye mu kazi atari n'akazi byemere rero wibihakana ntago nabyanze nteragiye mu kazi ariko nyine gutabara urakoze cyane abanyarwanda babyumviye yaragiye ku kamera agiye gukora mu kazi no gutabara eh urye
none se reka nkwereke isano uko ushaka kuba yari guterwa n'umusore wa ruhari cyangwa se mbona nabushoze bari wateruye se ubuse nyamushike n'abana bafite imbaraga bahaba ntese ubu niba baba bahari unabahungu bahari ako muri iki gihugu rwose wari bonye ufite ibibaraga DC uvuye nyamiramba hanga mu Kamenge mpaka urateza ugi hariya nyamasheke ugiye gutera isano uko yavava ubonye nyine no ufite urukundo rwinshi bro oya sibyo nese undi mba tiko arahari ibyo yakoze nago abanyarwa nago babibonye cece kandaza kubigeraho cyangwa ibyo ushaka kunyinjira mu mwandiko mana gifite ukora tugiye mu mwandiko wanda ashaka kugira ngo abantu mborohere umwanya twamaze kugira abaraye uri gutuma birebire uburaye hari haruguru usinzi ni nari nkwe kuba mari ngena nakubwiye ngo ngiye ubwanje bo hari kuva vava umva atari muri game usanga bibagiye no kwa murundi nese nkubeshye ushaka kunyigita nangira kana nge nkukigita nese nkubeshye Heze kugira ushaka kunyegita nanye nawe tugaseka. Ubwo nyine ugusebye nyine mba ngusebeje nawe. Eh dukomeze noneho. Ikomeza nkwira. Nge ndahari. Komeza nge ndahari mbwira. Gukukira marukanye kamera. Nese ashaka manuka nisuka nge nge wirahi. Ebire biziko bizagira iyo bikaza kabisa. Ariko nari reka tuzamuke. Komeza rero. Reka tuzamuke. Eh. Muhire ntago muri abantu beza abanyamakuru, sibyo? Nashaka kugenda ndikabonye ntago muri abantu beze kubera ko nibi ugiye gutabara umuntu ukagenda kugira ngo ubonemo amaronko kandi kurundi ruhande warukwiye no kwibonamo amaronko ngese ndi kwirokote yawe ariko rero ikibazo erega ufite uburenganzira bwo kureba kuri kote yo kuba tugiye gushakisha amaronko niho honyewe tugomba gukura amaronko erega yakure nese unavuye ikigani narindi biganiro mfite bya nari gukora wari ufite ibihe ibiganiro ibihe biganiro nese niwe unegura gahunda yange y'umunsi ikiganiro cya Erika wambwiye Erika sawa ni yagiye ahubwo tumwifurize no kuba azazanagira n'urugo rwiza nahagiye. Akwidemarika ngazaga kandi. Turabivuga tunabreaking ni nk'uko yagiye. Ko kwidemarika anga ngazaga kandi rakanyenyeri ndabaza. Kanyenyeri kikisi. Yabaye mu diaspora nawe ngubu n'ishye katari we. Mu diaspora se ni ko mu diaspora. Oya reka ngeri zamukire ngende kuri vava. Sibyo? Reka twamuke tujye ku munyamakuru ta Emmy. Uyu munyamakuru Emmy wo kuri 3D TV baturumbuye kwanza yarirukanye. Bigira ngaruka asaba imbabazi kugira ngo amugare kuri racano. Biranga kugeza ubwa flopinze bro ashakira makuru n'ahantu hatari nande ninde muntu akoresha ibiganiro birenga 12 ingahe cyangwa 12 ingahe kuri 3D TV atareme seme nyawe abikoresha vava atari tabimana aka kanya yafashe timu yose barumeyo Janvier bara bose barahurura bajya haraha baravuga ati dore nubunda yanyuma rayajyanye reka dutwara nga dukegete ya makuru yanyuma nubundi YouTube tureke dukora amayanga bava igende turagukegesa oya rese 3D TV ihuza gute na Dynamic kandi Dynamic asaragwa ko yabiganiraho ntago yagezeyo kuri Dynamic Dynamic ntago bagezeyo ase urukubihakana vava nabiganira ko kuri Dynamic oya ibiganiro byari bikoze ariko ndavuga kujya gushyingura ntago bagiyeyo Emmy ntago yagiye gushyingura rwose Allahu akbar naswa ngiye kangubwiza ukuri Nese ubwo ndako niba ndi kugite nibone video ngewe yande urumva ira video ni yande ra ni 5 to ki channel sincha 5 to 5 se se ni wundi ni siyo kuri nuza se nubundi nge na bibone hari ahantu rero nese 5 to 5 ni yo kwa Dynamic se Dynamic ndakubwiza ukuri ko na muntu wahaje ariko okay ntari bi nyine gurukundo rwa rwagaragaye ugiye no kuri babati barabo ubwo ubwo bazanye tiku bavuga yuko abanyamakuru bagiye bose bagiye ngo nasikira ikiganiro cyanjye rushaka kugenda none se wowe uri kuvuga ibintu kandi ngiye ndikubwira nk'umuntu wageze kuri tele oya uri kunkoresha ngo ndumuntu w'umusazi kandi mara ryo vugana ibya nyabyo abanyamakuru muri abagome mujye mubyemera neza vava uno umuntu abahaye ibiganiro bishimishije kugeza naho aba diaspora yeme gutenya amafaranga agera kuri miliyoni bavuze ko ari miliyoni 200,000 aka kanya bro ntimwumvaga ko mugomba ko mubaye satisfy ngo munyurwe mwarengejeho mushyiraho n'indi biganiro none buse mwanyuzwe bro twanyuzwe nese wari wari gukora iki kano kanya hoya ngewe nubundi ngiye muri wari producer umugiye wamaze reka reka nawe ugaruke yego umugiye wamaze ukora production uzeza ko vava afite ubushobozi buke bwo kuba yakura indirimbo we ni kangwa mpamagaye umukore ntabwo ngiye nakora n'abantu batazi kuririmba none se ufite ushaka iki ntabwo nkora ese kuki azwi kuririmba kandi indirimbo ese indirimbo yakoze yazikuye zo none zera ndirimbo azaje kwerekana n'umugabo we Dr. M ubwo subwo niba yarafite icyo nereze kano kanya aka kanya wowe no ngira uruhare rwawe wowe n'uru cancelling ngiye ntago nakora ikiganiro kimeze gutya mwa ushaka kugira ngo uvuge na muntu kuvugisha oya ibi ni kuvuga ngiye ndashaka kugira ngo ngaragaze nese kano irimo kurwanya vava cyari kurwanya abanyamakuru bagiye nese wese ni ntungane yari ntungane
Kweli nu asti kujisho nuko kivuga nje mva kubwira. Sibyo? Muri ka mwe bumeze nka bwa bwoko bavuga ngo burya ntibwihehe man. Nta mutima mugira. Mu byangu byemere. Ubu ngumva nzamuhirimiro yo kurusira mu Jesus. Nyuma y'inkuru zose yakoye ku muntu bitango ndimbate. Ari mu rukiko, ari muraburana. Byarangiye buze kuno tasi ni mu Jesus akamwaka arifite imodoka ye akamuturumbura hafi yo kumuta mu ishyamba. Simbyisa kazamuka ameze nk'ari igishwe yacecetse kugira atavuga ngo amuturumbure imodoka yiwe. Ngeze ibyo niba byarabaye cyangwa se byaramukoreye ibyo bintu ndimbati no kurakarira sinye. Umuntu abasiga ari umuntu w'umugabo. Ndimbati ibintu yakoze hari ahantu yagaragaje ubutware. Sibyo? Mwega abanyamakuru bwanyu ngiye nzakumvisha abanyamakuru bwabo bavugaga ngo Gerard amafaranga ari kumwoherereza. Arakigita kugeza ubwo Gerard bimucanze kwanza amajwi ntabwo afite ariko muhi ntabwo yabunje wowe ariko yisegwe kubanira avuga ati rero ngiye munyizere aya mafaranga niyo mwanyoherezaho nyuma yaza kongera kwandika bisa avuga ati rero niba ishobora kuba yabonye kukizere wenda kiri hasi avashyiraho nimero yande yamusaza wa Donny Mbogo naye twarabonanye ibyo bintu byakozwe spread out ibyo rumazi ibyo kuvuga ngo sorry ngaje ibiganiro bye yayoherereje umubyeyi we kandi yabigaragaza byarabaye niko kuri Gerard niwe rero umuntu wazendora imbogo ko abantu benshi babizi urumva kwanza ushobora kuba tabize kandi nababwire mubimenye Gerard ngo niwe wazemba vava urumva amashyamba showbiz ariko cyo tari kumuneza muhire nuko urumva hari abanyamakuru bakuriye kwijibwa bavuga ati amafaranga nayo bagiye kuyarya birangira Gerard bimurenza aravuga ati amafaranga nayo bagiye kugira ngo bayohereze umuntu w'umugabo kandi bazi ko bagiye kohereza umubyeyi yanga siko bavugaga se yego bumvaga izina Gerard akavuga se bishoboka bite agiye kuyarya ari dekarara aravuga ati ngese ndimo arabo ngaho urumva ibyo bihuha byakura kwizwaga nande ko amafaranga agiye kuribwa ntagara abanyamakuru wiceceka kugenda kuvuga ni timu yanyu nibo bagiye bakenshi bavuga rero abanyamakuru wikwishyira ahantu heza ntago ngenda bivuga hari abantu babi babi cyane mitengaruka kuri aba bantu mwamaze kubona nk'ari abantu ngo ni goti z'aba journalist mu Rwanda ahangaha ngaruka kuri izina ry'umuntu bita Jihad ngaruka kuri izina ry'umuntu bita DJ Brian aba bantu mubabona gutya bro mubabona gutya ntago mubazi ntago mubazi uko bamereka ntago ari babi ntago ariko bari wowe Jihad mbere yo kujya kuvuga ngo ugiye gukorera ikiganiro n'umuntu ngo bita ngo DJ Brian ya space mwakozemo murakatira abantu ntugarukeho neza ngo bavuze umuntu ngo Bosco Empire ngo ingungu yazanye ngo ngari kuvuga ngo umuntu ngo bita ngo ngari kuvuga ku muntu ngo vuze ngo byabava ngo vavanga bihakara bya bintu bita nsubira inyuma mu gihe wowe mbanza nkuza ari Jihad nawe nuze wowe na Brian simwe bantu mugena mukazana n'abantu bataranapfa mukabazana mu bigano mukakamukashyira muri media nyarwanda muri rebo afite bega ibirego bingana bite muhi inde Jihad cy'abantu bagiye bakura bakabaza muri muri show gusinkora muri ribu ntabwo ukora muri ribu ntarebe urakoze kunyegeta urumva ariko kuba unyegesa gutyo ntivuze kugenda uvuga rukuri aba ngaba ba Jihad ni abantu bagenda bagafata n'amakuru atarigeraza hanze muri showbiz adakwiriye kuba muri showbiz bakayazanamo bagataranga abantu mana none bamaze kubona ko bavapfuye bashatse ahantu uruhande rwiza bajyaho bitana ba mwana bazi kwishyira ahantu heza baraje vuba bavuga ati okay urumva tubona yapfuye ntago dufite uburyo twabona kuri kuki atabivuze mbere yuko wenda nagira kandi barabonaga amashuti cyangwa ngo rutune ntarwo bagira kuko barwoletse yagose babahaye ibiganiro kuko barwoletse se abantu akusugumana urukumbaza ibiki imana barwoletse discrimination emise akumana uko yimbwira ibyo mana abantu gira cyeka nabaze abakwi mihanda ngaba akumana nyamara gushaka kugira n'abantu bikunda kugira ngo bajye ahantu heza bajye ku ruhande ruvugwa neza nyine n'ibibazo bibaye niba abantu bita ni banyamwigendaho dushaka kugira ngo twete turi kuri kote nziza bagutema ibibazo bigendere iraspese ukuntu bashyize bano bantu bavuga ngo inkuru umunsi musubize inyuma umunsi fata ku mavuta rekuri miriro ku muntu bita platine inkuru zasutse zazo zivuga ngo iki ya ni dekara yewe aravuga ngo iyi nkuru ni nayivuga hari abandi baraza kuyivuga kuko Jihad murabizi neza ko ni umuntu uzana inkuru z'aba zingo zitaramenyekana akaba afite n'amajwi yabyo yamaze kumwereza akaza akabataranga mana wowe uri mwiza reka gukomera amashyi bo Brian congratulations Jihad congratulations
bakomera amashimane mu kizuru kimwe na ngo ndi nkoma amashya yo kuzabasa mane ntago muri no sa bro ntago muri innocent mwege mwakoze nibintu bibi kurenza byabangabo mu murabo ase ikibazo gihari kano kanyereka tujye tuvuga ko tebyiri niba barabonye ikibazo cyabo cyangwa se bakabana bano bantu bagiye bataranga dore mugo bavuga yuko yirwarishe cyangwa se niriya niriya nari amafaranga wenda ashaka kuzagira cyangwa se ari scam wani kano kanya ni kubari babo nyekeza kujya ngo babatarange kuki batamusabisa ubufasha kirikare yuko bino bintu nakubwiye bazeza kari mu bitaro kari mu ramaze mu bitaro hafi by'umweru bibiri nakubwiye ngaba ngaba nta rukundo bagira aba ngaba ni babantu mushobora kuba muri kumwe urumva babaha amafaranga bakakugambanira urumva ubitwe ngo ni umunyamakuru anga akora showbiz mu Rwanda anga urumva wabonye skate bintu yema ravuga ngo agutunze microphone bwa mbere ngo uvuye ngo dodi ngweto ngo kuba ukarane namaze niba ashaka nashaka bavuye gutukura amatoilette man wese waturutse hari ubwo munyamakuru rwa bwize indese skate tungo rimo ravuga warabwize yigeze umusesenguzi nyine arasesengura sesenguye kirwa ufata abantu aba bamugwiza ngo bavuze amagambo kigaya ko mutazi no kuvuga ibintu mubi mubihagazeho namakuru mamufite muvuga ibintu nyine simvuga ubusengye mvuga facts zigaragara buri story yose baye mu Rwanda ngamuraza mukishara mukavuga amagambo wowe muri kuvuga ngo wowe mugwiza ntago ufite sauce yahantu kuri amakuru iki kintu nyikubwire urabona inkuru zatambutse ukaza ukazivugaho amagambo ukaza ukitendeka ku bantu ukabavugaho amagambo none bintu maze kwibazo ubuzaho wishyira nkite nyine ugiye kuvuga ngo reka ngo twakoze amakosa ngo reka tuze ngo yewe ubuzu ubigenza ubishyire kuri Dr M Dr M ubwe yarabyivugiye ngo aya majwi mwarayumvishe ntago akunda vava akunda hiti bazo Dr M nafite impamvu kwivuga kuko abandi baravuga no arimo aravuga na baravuga uwo Dr M arimo aravuga vava na vava no yaje hanze akavuga wowe bwa muhira Jose nago arafasha bigano twicanga ugatangira ukavuga ngo ukamubaza ngo ibigano vava ngo yivugiye akavuga ngo ngakunda ko ngo yunamye ngo mugo ngo bakamurongo ngo igiye hariyo ngo yagiye porono oya ese ni ikiganiro vava yakoze ariko nago ariko uburyo ubivuzemo nago aribyo nago ariko byari bimeze ni inkuru ariko yabwa arimo arashyira hanze z'ukuntu ibintu bibera mu buzima bwe niba bushyize hanze ibintu bitari nyine yagiye yumva nawe bikamutungura ariko uvuga atari ku bundi umugabo wabikunda ni gute utabimukorera ubundi niba kuko bikunda okay niba bikunda wabimukorera ubwo nagize umugabo Dr Emore nabimukorera niba bikunda mese ko ari ubushake bwa kuri mu birimo ubushobozi bwabo ko mana muri abagoma abanyamakuru nge hari ikizagira nkava mu bigano byanyu nkigendera bro nkabwira no mujyana amasoko yanyu nino uzajya gukora indirimbo nawe uzajya kuzikorera nge mfite studio yanjye n'ubundi randunze ntago nge nsaba yego sha mbikubwire neza muhire aka kanya mitezambuka ku muntu urumva samugakire nyuma yaho cyane zose zavava ama binago mutiye mwigeze mu bimenye cyane zose zavava ari umuntu wazikontoraga akanazamura umwuka mubi hagati ya Dr M urumva na vava yego Usamu gakire niwe umuntu wuriye wakontoraga za account ziwe akavuga ati uba arimo aragutwara umwanya ariko nuje kumva ikiganiro Usamu gakire cyasande abantu bakoze ama documentaire urasanga Usamu gakire kujya kuri kote nziza nkaho nakiri kigeze kiba mwanga kugira ngo Dr Emeye kujya gusohora amajwi yikuntu afite abana no kubyageze kuri ubu buryo ngikuntu abyumvishe man nta muntu mwizi muri showbiz nyarwa muri abagome uzi ko afite icuti umunyamakuru warasebye nta muntu ufite nukuri kw'Imana bikubwije ukuri uyu nguyu bakti big town ntago we bakti bakwihereye ibiganiro ukimara kumva ko yamaze gupfa wese wamagaraje uwayeze uyu nguyu nakubwiye ko nawe mbona afite mental ill uramuzana umushandika imbere kamera utangiye kumuvugisha amagambo y'amangambore M Irene umaze kubona ari kuri mu kiganiro cya conference uri kwenda bansabe n'abandi bari kwikorera ibyanyu kugira ngo ikiganiro cyawe kigire isoko urandikaho ngo aka kanya ngo dore imboga arapfuye nakubwiye abapasiteri bajya avuga ngo yatwambwe imitamba ariko no kwa Sabe nabonye titire barikoresheje abantuza nyine wumva itangazamakuru urwego muri ukuntu muri abagome muri inyamaswa wowe uri he njyewe ubwanjye ndakubwiza ukuri kavukire nta n'umwe uteye gutyo kavukire ntago ari bwo kuvuga ngo barinye n'ibihehe bro kavukire ni abantu bagira umutima wa kimuntu n'abantu bakundana mana uzarebe neza niyo mvuze ngiye ukamvuga nabi isoko rirakuzira kubera ko ngiye byo muri ndavuga mana ikavukire zose zibaze zurankurikirana ziza gahinda duhura natwo mana
nta kavuke ndijya mbona igikora ibintu bimeze nk'ubwicanyi nkabura kudutera utangiye kudutera hani nuza ye wize n'amagambo ntago ngera kuvuga ibintu dahari nkubwira ibiganiro ngiye maze kurwa kakanya no umuntu utakasuku utarigeze agira n'ikintu kimwe asupportinga wa muntu nya man uyu ni umuntu nabwiye ngo nabagoma abantu kubwo utakumva man kasuku ubwo ntago bidarapye ukajya hariya ukazana ibigambo kuri vava ukamera nk'uri kumusesengura utarigeze umwe what a story man ni story bwo kukita imanga man harya muri guhuguza muri guhuruza leta ngizi ifunga abantu muzabyemeje mama mu roko muri ahandi nko kuzitera amahuri bro muri kuri amashomo ikwekoreye myitozo namwe muri kubyuka mukora ikintu bita kugira ngo ubyuke urye ujye mu gasere kawe amaraso uva na warayava umunsi wapfuye n'abazakuririmba nawe ntiwisize ji ngo kavukire ndi umugome mwanshyize muri antaranga mu gukunda umugome usa ubugome bwa navuga ntabwo bugaragaye niki ntavuze kitigiye gisohora maniga niki ntavuze njye mabwira ngo abanyamakuru y'umugenda n'abantu ari abantu banda kwicisha amana mvuga abantu bagiye bajya mu buroko bakenda bagaruka umwe waka kandi agora kurekura inkuru kubita pundi tibamuturumbuye akaba yaramaze gushinga cano yiwe ari umunyamakuru mugenzi w'imukoreye muhire niki utazi muri showbiz niki utazi imana niba mukumira mudakumira ibyo bintu byakumirwa gute izo message birwa batangaza kugira ngo umugabo yurire mugenzi we umukobwa yurire mugenzi we zitageze zicika aho gukomera bavuga ngo tujye gufata abantu tubafunge murafunga umuntu man pay attention bro ibaze na Kenny sikifata akavuga amagambo man na munyamakuru utifashe ngo yari urwo nta rukundo rurimo aba ni nka baskovir rwo bati manza abantu bavuga ngo nguyu nguyu ngagiye kujya kujya kavukire ntabwo duteye gutyo twebwe ntabwo turi abagome ntabwo turi abicanyi nkamwe ntabwo turi abagome urwo rwego ushobora kuvuga ngo ugasonga umuntu umuntu yaranakonje mu butaka ahari watangiye kumucuranga utangiye kumukuramo inkuru nkubwira abantu bavuze ibintu bya Jay Polly batarigeze banamukunda na rimwe mana wakwishima ugiye kumva ukuntu umuntu araje nganga ngo wamuriye ngo byagenze gutya ngo jihad ngo uri umuntu w'inge ngo mwiza cyane bya hehe bro ngiye ko ibindi kuvuga ari ibintu bifite fact ntuvuge ngo nakwibasi inkuru z'abantu bose bagiye uturumuruka bazana kuri showbiz nyarwanda ahangaha ukabataranga ukabavuga man none ngo Bosco Empire yavuze ngo wahagurutse ngira ngo byabaye ngo yapfuye uko atangaje uramushyigikiye Bosco Empire ko atangaje inkuru nawe wayitangaza muhiye kandi nawe wanabikoze uko wabikoze wowe najyanye kamera none ku rupfu aho bari bagiye gushyingura umuntu ese washaka kubona inkuri iki mbwiza ukuri washaka ko nicaye mu rwanda nk'umuntu uva vayari nk'abirebe niba uva vayari inshuti yawe urumva ntago wakwiye kugenda umutabara muri ba buryo oya ese wowe ntago wamutabara waramuburije ni umurima bahingamo ibigori ese wajya kuki ese maje entertainment ni ese man tandukanya akazi kawe icyo nicyo bita ngo ntago mu cyo bita etiki ikibazo gihari ni iki reka mbikubwire ntago muzi etiki cyari cyo ese etiki yanjye ni iyi si ubunyamakuru etiko life urumva itarukana na life y'umuntu etiko ya business tarukana etiko yawe yese ethics yanjye ni yese ubunyamakuru nyine etiko ya umunyamakuru ariko none uvuye umunyamakuru ukomeza kuba umunyamakuru utangaza inkuru ugomba kuba wowe vava mwahuye nk'umuntu mwari muzira kugira ngo winjize mu munyamakuru none se yaje yisanga se yaje mwitangaza amakuru aho mwe mumenye se mwese mwitangaza amakuru oya mva kubwiza nese ni gute atapfa ngo ngiye kujya mwitangaza niba nagu gitekereza ngiye sinajya kuri page imwe nawe niba nzanapfa ngiye kwaza kuncuranga anga oya nese kano kanya wowe uramutse upfuye ntago mwifuje kujya ngo upfe byifuje wani wajya mwitangaza erega ngiye mva kubwiza ukuri mana reka ngura bura kano wani wajyamo iyo umuntu apfuye abaruhutse hari nabarira we indi uri ha kavukire kavuki nta kavukiririra bro mva murabura nta kavukiririra it's a blessing urumva bombo clat nta beach man ngiye wazimbira amagambo urumva kavukiri ipfuye havuka izindi muzo abantu bavuka muri isukuru bangana ufite utanga imyanya mana ubona umuntu wakuririra indi ndirira indi ndirira mama ugiye kunyegeta kamesa ariko mana umva nkubwire sibyo mujye mureka kuzana amagambo ahangaha uyu munyama sinzi no munyamakuru sinzi niba ari umukozi w'Imana uyu bita Aline Gahongayire njyewe reka mbabwize ukuri muri ishushanya mwababyeyi imwe ntago muri beza muri sosiyete nyarwanda nkuko ngiye abenda imbere y'abandi bantu mushobora kumugaragara ariko imbere yanjye ngiye kumbaza ntago muri inosa ntago muri inosa ni nayo mpamvu tuzajya mubona abantu bakoze ibintu ngo mufate muzane amagambo ngo wababaye nese wowe ugira ngo umugaruwe ntapfe yego sha
muhire reka ujyumve neza ibintu bihari inkuru n'utavuga arande abantu baraza kwibwa ibintu biranga muri muri business ariko nanone umenye neza kurukora business muri abagome mufata ikintu tangu business z'umuntu mukazivanga n'akazi kanyu kandi iyo numukora byangiza abantu nkubwiye ikintu ngiye mwanwaye amasoko nyuma yamvuze ngo abanyamakuru n'abagome cyase bagiye banyamafaranga amafaranga bitewe n'ibintu nasanze mu hantu ngishobora biza mani nagize abantu bavuga ngo ngiye ndi umugome gusa uzabyemere neza akavukire zose uzagisanga zizakubwira ukuri bro njye kugira nuko kuri uyu samuga kirere kanze nkwereke urugiye kuba ari bigiye kurukiranga niyo mutari kona show bizanije kugera amakuru namaze gukura nuko yica no bita ngo vava ngira imira gende gera kugira ngo gose gera kumwe ku rwego rwa rwanyu kugira ngo ngiye ku masoko ibyo ni ibintu ngiye nimvuye ku muntu ngiye pe usuba sinzi muri kintu bagiye kuyikoresha kugira ngo bizamine niba icyanoye kandi akaba yemera nyirumvaga ko riri nashobotse niyo cane n'ubundi ubwo bayishyira ku isoko bakayigurisha ibyo ntago ari ibyo n'ibyo umuryango wa vava n'abana be ese umumaza ava inyamashege aze gukoresha cyane cyangwa bimuha ayikoresha ashobora kutanayikoresha akayigurisha amafaranga ahabwa abantu ba nyirayo ariko se reka nkubaze reka twongere twibaze ye unyuma yaho Dr. M yamaze kuba monetize agasanga amafaranga amaze kuba menshi irabyuka ejo ngiye arabinyibwira turi kumwangaha Dr. M ndi kuvugura bize uri kunyibwirira ngo urumva Vava yaguhaye kuri hitiye gato ugiye kubona monetize iraje ubona ibiganiro byawe biri kwinjiza amafaranga atangiye kwinjiza ariko nyuma y'igihe cyose cyabaye Vava korana na Samugakire ntabwo ugeze igera amafaranga kuri cyane ngo utangire kwinjiza ubaka kanya nibwo araza kuyahabwa ko ariko natangiye gutekereza njyewe ngo harya ngo ni umugome ngo uvuga ibiritari bya nyabyo munyange whatever ntabwo umuntu mufite muri mwebwe mujye mubyemera mana niko kuri bro windeba gutyo muhi ibyo ndi kuvuga ngo afite facts zigaragara kubera ko ndiye kuruguze ukibwana yose uri umuntu agiye akora aba gasero bara bose ntaga bako bakunze vava bavugaga bati aya nyuma aragereka tuyakigete juwa yezo amaze gukoresha ikiganiro amagambo avuze hari ahantu kugera ku ndu trading gwaruka kuri media nyarwanda batangiye guhamaga amaririmbo nabonye service arimo arakwirukankana mu ndirimbo ziwe oya ngiye mba ndi kureba mba ndi maso uburi gukegeta mani ntago muri beza bro aba pastor ngo murarota ngaba ngango ni bampano y'imana ngo ni mani mushaka kufita ni impano y'abazimu shume umuntu aba mu buzima kugira ngo apfe nta kindi kintu gisobanura cyo uzi igisobanura cy'ubuzima njye nakibonye umunsi nicara mu hodi ngiye nkabona yuko urumva nta n'ikintu na kimwe cyagutabara nta na kimwe bro umuntu aba mu buzima kugira ngo apfe ubaho kugira ngo uzapfe nta kindi gisobanura gihari ngo uzagire amafaranga meza naho kuba mu buzima bwiza byo bivuga kugira ngo uzabe ubanye n'abandi bantu neza ariko n'ubundi final uzapfa niba byabaye witangira guca imanza gutangiye gusunikira ku muntu mugwizirwa ufata ngo ngo ni cya Dr. M cyabiteye kiri kwishakira amaro nk'uko nawe urimo urashaka cyabiteye cyabiteye ano mana ndi kambabwiza ukuri ngo icyabiteye iyo muri amaniga y'umwanda mana muri amaniga y'umwanda mujye mubyemera mana uwitwa Pastor Claude umuvuga w'iki uriya we ngiye kambwiza ukuri uramuniga urumva afite impamvu ari muri ibi bintu nanabikoreka mutuga kandi ari muri umugabo wubatse ngo w'imyaka 40 n'ingahe ntago ari ubwambere nabambonye abagabo mana senkanuza ari no gusenkanuza nge ntago ari ubwambere nabambonye abagabo dafite mento ibitekerezo by'abagabo bro kuko buriya urumva nugira ibyanwa byuzuye urunwa cyasuka bugira n'uko nawe ugifite ibisatsi byinshi mana nta mico y'abara wasugira bro ese ndiki ntabwo uri umurasta wo Babylon mbi cyane byatari kwifata ugakegeta umuntu akajya ubona kugigira bende kukunigagura nyine iyo akubonye ahita kumva yakubonera mana indese muhire ibi ndi kubwira ngewe nawe turabiziranyeho sinshaka kugira ngo tujye kwitenga rubanda ahangana abaze gusanga kamera zikura ibintu byinshi ariko mubyemere neza yuko uyu nguyu wita Pastor Claude uvuga ngo n'abapasiteri ngo bise amatitiri y'abapasiteri mana ubyange ubyemere neza no mu ijuru urumva na satani yari igometse bro baramuhubanuza baramuturumburaza kuyisanga urumva yego nuko jibona umuntu nyine mu byo muri murakora byo ngo muri kwigiza upasteri nakubwiye ko nyina pasteri mbona ku mihanda anga ubusi minyoni sinda wona yaje ngavuge ngo Dr. Claude ngazara amajwi ngo yikuntu ngo pasta ngo menye ngo ndi harya ngo
Pastor Mutesi na Pastor Mutesi ngo bacembanye ngo bakoze ibiki ngo numve ngo afite umwanya wabyo koko hari ibintu byinshi societe nyarwanda ikeneye twagakwiye ko turi turavugaho ari byo nkubwira ngo urwango rumo ragenda rukuzwa n'abanyamakuru hanga mutari mu murabona iyi story ntago ari ubwambere yumvishe ibi narinde kubwira ko nyine nabikubwiye abanyamakuru kuva na kera nababwiye muri abagome Pastor Claude wowe rwose nibuze ko nabaye umunyamakuru ubwo nyine n'icyo kizuru urimo nyine genda bakubwa sinca kumenya ibyaha komeza sha uyu nde kurasha oya muhinde ko kuri bro niko kuri man kavukiye ntago ndi ikigoryi bro yego hari abantu bavuga ngo ibintu dukora ntago ari ufite agazi ibaza kujya ngeva muri studio ngenze kubwira amagambo nk'aya nga bro stories bazimaze kurengera ibi bintu bigomba gusigira isomo ki isomo abitwa ko bashinyaguriye uwitwa ngo ni vava bavuga yuko yamaze kwisanga mu mari prestes ngo kumunwa bari gutumiza ngo akomane ngo zibumbe 50 ngo zo kurya inkoko niki nese bavugaga bitabaye hakazamo ngo kuba ngo yashaka erega jya wisubiza nawe mana 10 nukanyumbaza ibigambo by'ubugorye mana ibyo bintu bavugaga bitabaye barabeshyaga nyese byari byo nerese ibyo bintu by'amafaranga n'ibikoko cyo oya n'utuvido bagiye bakata Allah akibar Nese izo komande yatumizaga byo mwarabyumvishe uwabivuze niba atarageye kuroga ngakurikiranwa ngende umuntu ukurikira ibyo bibago mana kuri kumbaza ububazo gubusa ngo bizasigira abantu somori wo byasigira somo rya musigiye mana hari turahaza mwamutenye amasheke niyo byasigira somo nta somo byakugiriye kugeza igihe naba zabimo barakumenya itaka nubwo bizakugira akamaro ukumva yuko nyine bya bintu bakuvugagaho cyase bavugiraga abandi bantu ukegeta abandi bantu biri kukugeraho ingaruka kwikira myiza imbere yanjye mana ngo bigira ngo ingozi ngo bigira abantu ngo bande ngakamaro hasaye ko nigeze urumva umuvuga no munsi ukano kanya kabari bwazamuye samuye amare nigeze narimwe ngiye mvuga ibi bintu ni mpamvu mbivuze ibi bintu ni wabiteye ushaka kugira ngo ngiye mutugire nka tu ngiye ndavuze ngo ereka nkwereke naje mbabwira ngo ngiye nabivuze ibintu mbere yo kubizajya biba kuko ngiye nabigizemo mbere ndabibona nta munyamakuru muzima nta munyamakuru mwiza akanyenyeri karavuze ubuhuru nyine barakurutuye nyine barakujanduye bidatinze hari n'unduje arakurikiye nawe ubwawe uri kwitegura what the fuck is that bro microphone ari kuri gukora man bitegure bro igihe kiragera man umuntu akaba atagihari yes bibaho umuzima umuzima umuntu aba kugira ngo apfe niba yapfuye urumva nari babarira bamuririre urumva abanywa amabyeri bayanywe abacemba bacembane abanywa amabyeri bayanywe nyine wareva n'abanywa amafege bayatumure nta birenze nkunze ko nabyivugiye bro kubera ko twe ubwa ngiye mana ngiye na sinzi n'impamvu hagakwiye kuzajya apfa umuntu impande ya buri munota kugira ngo umutima ukomere umenye yuko ibyo bintu ari by'ugutegereje nicyo wowe wifuza ngiye icyo mbikwifurije ngiye nk'umwe ngiye kumva ngumva uravuze ngo nka cyadumba cyapfuye mana na serebo pe dumba yapfuye ngiye nakwishimye ahubwo umwangira iki barabaniga uzabyemera niba kugeraho nako ko muri kumwe uzabiba niba kugera uzamenya ukuntu amazina y'umuntu yangirika ubuzima butagira izina mu Rwanda ahangaha cyangwa se mu isi yose aho uzagera utafite icyubahiro bro uzi umuntu ugutwara icyubahiro agutwara buri kimwe ntacyo aba agusigiye bro nta ndangagaciro igihe nta mikoro none nanjye uri kwifuza nanjye ngo kompaye nshara gupfa mbere yanjye sha ninsha ngiye ninapfa mbere yawe uzamenye neza ko uzansangaho ngiye cyangwa se zanapfa mana ngiye nishake wagukereka nk'umupfuye mu gikorwa n'umaze kuko urisigaye nkahita mpfa ntari ibi wese wapfa kubera iki se ngiye se sindi umwana w'umuntu bakabi naho kajya kabina maze barire arire maze mana bizari igeze nda kwingize bari ibyo binangwa ikigano nyige ikigano ushaka kugigaramira urumva gihanganire kandi icira nyine dusoze ikigadiro aze kuki kandi niyo nabaye kuvuga ibintu uyitutanya gutuma usaba imbabazi duheze kandi n'uyu ushaka ko mpfu ushaka kunyica oya ikintu ngiye mbivugiye erega nta kubivuga nta kintu bintu ntwaye no kumuvuga nta kintu ahubwo vuga ngo
hari kuta tutarubaka ntarubaka ngiye bwanje kuburyo numva ko rukomeye ubyo ngiro n'urengaza ko cyaje gajeka eh ntago ndakomera kugera mbe navuga ibyo bintu ariko mane nge ntari kintu ngiye burakibanga tu eh ntabangugira cha naryo pe bangana icyo utamenye cyo ntamenye se cyo ntamenye gute kandi bibera hanze narakubiye ngo twege kavukira ubwacu twe turimo inkuru mwatoye mama soko gisebo kirababera nta gisebo nge se ndiyago nge ndabwiye ko naturutse tabago Eh. Oya. Koro akeje. Kavukire Nyamirambo noneho abantu bose b'Nyamirambo bari hanze no mu Rwanda hanga muzamura amadarapo bavuga ngo kavukire OG. Urumva? Kavukire man. Nudahaguruka ngo rwane dignity yawo nta muzagire kwaka. Abantu bose bakora itangaza makuru bashaka kugira ngo baharasinge bangize. Uyu muntu yubatse bamenance. Kugira ngo ubeho utanihe nunzise. Mhm. Siko buzima umva kuzabamo kugeza ryari. Kugeza na uhangara ugahangara ijambo ry'Imana mana ngo uri mu pastor ngo waboneke ngo uvuge indimi z'imiriro ugahaguruka ugatungura abantu ukababwira ati Yesu agiye kuza kuri ibi bintu nkura mu pastor hano yava yari hano yuri cumi ngiye ndakubwiza ukuri mana urengera nabata ubuhanuzi umpaye nabata bakaguta ngiye nkurabuze ukuri umana urengo akavukira ngo ndaje mbikore ngo giye gukenyuka sha nge nabanza nkaza nka gukenyura none nkaje gukora uburoko bwanje ntuje nkana nakinyukirayo none neza fresh kuko we nyine wigize umuntu ureba imbere cyane kurenza ese imana igukunda irenze ko ngiye inkunda ikakunyereka kandi ari ngiye ikunda kukurusha ikazi ka kwi aku wata bro imana igukunda kurenza inkunda ikakubwira ngo ngiye gupfa ngo ndareje ndavuga ngo imana yarambiye ngo ngiye gupfa kuki bikubwira ko itaza ngo ibindabure ubu nitegura Oya kuki se ahubwo uvuga ati mwe mu murage kunchika mana muri kunye imyuka mibi mana muri kundahurira bya ibintu bidafite agaciro bro nge nta gifundwara nta mutima ndwara life yange cyari good ubuzima bwange cyari bera wera no kumuntu atanabizi neza abanyarwanda abanyarwanda kazi umuntu nzi hano kuri kamera nge nago ariko hanze muzima meze ntago ariko ngemeze uri ikinyange nge muzu musanzwe ndi umuniga udafite imico uhana hana yihanukiriye kera nge mukecu wange ajya akunda kumbwira mana urumva muhi ngo buriya abana ba kera barirwaga n'inkoni ariko ivanze n'igitsure aka kanya buri mwana hanga arimo akura mu gitsure urumva ngo nta burezi buhari ariko igihe arimo arabivuga mbere yo kujya kwitaba imana nubwo ngiye nabimenye ubu ngubu nibwo nagiye mbibisobanukirwa ndavuga ndavugane wa ndi wakure muri ya life kuri ikintu bakamubwira ko ari ibintu bisanzwe agahezwa mana aka kanya sigiye mva ko nakurira umuniga mugenzi akamucemba ibibazo niba uri umupastor ukaba unkunda cyangwa ukabunanyanga mana byimenyere sinca kubimenya niba nakunyereka nyo uzabenye neza ko birahuye umuriro sinca kumenya izabo urandebye urambona reka twisanze ikiganiro cyacu buri abagomba kumva bumvishe kandi buriya bibasigira isomo muri rusange reka ngushimire Mike Mob muhire we ngiye mfite operation yanjye nshaka kurekura ku munota Bruce Melody igihe turaza kwivugaho nyuma ubwo nyina shonje ahishiwe nawe